itsthe time of the time in the time reka nizere umeze neza mu bice bitandukanye uherereyemo ariko by'umwihariko reka nkushimire we wamaze kutwereka ko ubana natwe umunsi ku wundi natwe n'ibyo'agaciro turagushimira cyane niyo mpamvu dukora inkuru nk'izi ndetse we wabitweretse neza ukaba warakanze subscribe kuri iyicano yacu muyange tv uriha agaciro cyane ariko naho subscribe sabuskriba ntarirarenga ikindi cyo gihe niba ubona ijambo subscribe rigisa nk'umutuku kandi aho rihindura isura kugirango turusheho kubana umunsi ku wundi ndabizi ukunda ibiganiro byacu ukunda inkuru zacu umanuka muri komenti utwandikire ndetse kora sheya bigere kure ariko ntiwibagirwe no gukanda layike kugira ngo turusheho kubana umunsi ku wundi nge ni tw'umuyange ntatayinani tu tubana mu biganiro ndetse n'inkuru zitandukanye zigenda zitambuka hano ku muyange tivi ariko nanone nta natangira atangira ntakubwiye ngo turi mu kwezi kwa mbere ku mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri iki ni cyo gihe cyiza cyo kugira ngo ushyiremo imbaraga kugira ngo bimwe wiyemeje muri uyu mwaka uzaze kuwusoza ugenda ubigeraho fureshi sana reka nizere ko rero umeze neza reka nugere nk'uyikaze ariko nanone ku muyange tivi nubwo twamaze kuba famiye ariko reka nkubwire ngo tujye kugaruka ku nkuru uyu munsi navuga ko iri buze kugutungura uri buze kumenya udushya tugiye dutandukanye ndetse hari byinshi uri bumenye nawe wumve uratangaye dore ko wenda utabikekaga ko byashoboka ariko tugiye kugaruka ku irushanwa ry'ubwiza ariko by'umwihariko mbubaga abo ni Mr rwanda ni ugushaka rudasumbwa w'igihugu nibyo byose tugiye kugarukamo ni udushya turi kuvugwamo ese diteguye gute, gute, gute ese abagomba kwitabira bameze gute ese abarimo bo bameze gute se niki kiri kuvugwa muri iri rushanwa ry'ubwiza byose tugiye gucukumbura tukaza kubigarukaho mu buryo burambuye ariko icyo usabwa kurikira iki kiganiro cyose kugira ngo hatagira akantu na gato kaza kugucika nizereko rero umeze neza mbere y'uko wenda nyinjiramo ntirushanwa navuga ko ritari rimenyewe abantu batari barimenyereye hano mu gihugu ari benshi dore ko twari dusanzwe tumenyereye Miss rwanda ndetse n'ayandi marushanwa agaruka ku bwiza ariko irushanwa rigaruka ku bwiza by'umwihariko mu basore cyangwa se mu bagabo ntabwo ari ibintu twari tumenyereye ariko bigomba guhinduka nyine tukabona n'izindi domene zigiye zitandukanye n'ubundi zigamije guteza imbere umwana w'umunyarwanda niyo mpamvu rero iri rushanwa ryabayeho ariko mbere y'uko wenda ntiza kwinjira mu dushya cyangwa se mu bintu bitangaje biri kuvugwa muri rino rushanwa reka mbanze nk'uyibutse wenda dushobora kuba dukurikiye ushobora kuba ukurikiye muyange tv ariko ukaba kwinjira muri irushanwa ukaa ushaka kwiyandikisha cyangwa ukaawacika cyangwase uko wakwiyandikisha reka mbanze nse nkukunyuriramo detayi nkeya kuba ushoboakub wakwitabira ari, ari rushanwa rizahemba ibihembo bitandukanye aho igihembo nyamukuru azaba ari modoka nziza cyane byaba ari byiza mbanze nz muri detai nkubwire wenda bimwe mu byingenzi ugomba kumenya kuri rino rushanwa umuntu wenda ushobora kubashaka kwiyandikisha cyangwa se kwinjiramo dore ko amarembo agifunguye ni rushanwa rero giswe mistar rwanda ritegurwa na kampanyi cyangwa se kompanyi yitwa mm, manzi Limited nk'uko bagiye babitangaza rero mu minsi yashize ni ku itariki 18 n'umunani z'ukuboza bibiri na makumyabiri na rimwe nibwo baje kuba batangaza yuko amarembo afunguye ku bantu bashaka kwiyandikisha ndetse bashyiraho n'urubuga abantu bashaka kwiyandikisha aho bashobora kunyuraho nta rundi rero ni wwwrw akadomo Mister Rwanda akadomo rw aho niho ushobora kuba waca niyo webusayiti ushobora kuba wanyuraho ukabasha kuba wakwiyandikisha ndetse ukabona na detaye zigiye zitandukanye ariko wenda muri make icyo wamenya ku muntu ugomba kwitabira ari rushanwa ugomba kuba uri hagati y'imyaka cumi n'umunani ndetse na mirongo itatu ugomba kuba uri umunyarwanda ugomba kuba wararangije amashuri ati cyangwa se amashuri yisumbuye ariko na kaminuza nta kibazo ugomba kuba utarafunzwe ugomba kuba ufite ubwenge ndetse ukaba ufite n'ubwiza nkayandi marushanwa yose girango murabyumva navuga ko ari irushanwa rizagaragaramo udusya tugiye dutandukanye rero nkuko abategurira rushanwa rero bagiye babitangaza baje gutangaza ko iri rushanwa rigamije guteza imbere umuco ndetse guteza imbere umwana w'umunyarwanda ariko by'umwihariko ku musore cyangwa se kumuhungu dore ko twari tumenyereye amarushanwa ateza imbere abantu b'abakobwa cyangwa se igitsina gore ariko nanone iri rushanwa rikaba ryaje kugira ngo rihe n'amahirwe abasore cyangwa se umwana w'umuhungu wiyumvamo ubwo bushobozi abashe kuba yakwitabira nawe n'uko nguko rero biteye ariko iri rushanwa rigisohoka n'ayo makondishoni bari bashyizeho agiye atandukanye dore ko amwe mu mabwiriza nanone wamenya kuri iri rushanwa umuntu ufite umudamu basezeranye babana basezeranye imbere y'amategeko ntiyemerewe kwitabira ndetse n'ababana bahuje ibitsina abazwi nk'abatinganyi nabo ntibemerewe kuba bakwitabira rino rushanwa ry'ubwiza ngo izo ni zimwe muri kondisiyo wabasha kumenya wowe ushaka kwitabira ariko na reka tuve kuri ibyo ngibyo ahubwo duse nk'abinjiramo dushya cyangwa se mu tuntu n'utundi turi kwibazwa muri iri rushanwa cyangwa se turi kuvugwa muri iri rushanwa mu bitangazamakuru wenda bigiye bitandukanye ngira ngo rero nk'uko natangiye mbikubwira iri rushanwa umuntu wemerewe kuginjiramo agomba kuba afite hagati y'imyaka cumi n'umunani ndetse n'imyaka mirongo itatu reka duhere ku mugabo rero witwa gakumba patrick wamenyekanye nka supermanager hano mu gihugu cyacu uwo mugabo rero uvugwa ko afite imyaka mirongo itatu ariko nanone akaba ari mu bantu magana atatu bamaze kwiyandikisha muri iri rushanwa nk'uko yagiye kuba abitangaza rero nk'uko yabitangarije igitangazamakuru kimwe hano mu gihugu cyacu ubwo bamubabazaga niba imyaka itazamugonga uyu mugabo ku bantu bamuzi kugira ngo yajye akora ibintu bigiye bitandukanye n'umwe mu bagabo bagira amashyengo agiye atandukanye rero yasubije avuga ko imyaka mirongo itatu n'itatu abayimubarira batazi aho atazi aho babikura dore ko we yivugiye ko afite imyaka makumyabiri n'itatu ati isura ntikabashuke igihagararo ntikikabashuke ku munsi wo kwitabira amarushanwa nzaza kandi nzerekana iranga muntu yanjye nizere ko kandi iri kamba ngomba kuzagiye gukana ngo rero ni tumwe mu dushya tuzi ri kugaragara muri rino rushanwa ngo gakumba Patrick cyangwa se supemanage ntawashidikanya ku myaka ye byanga bikunda ko agomba kuba arengeje mirongo itatu ariko nanone wasanga kugira ngo yinjire muri rushanwa ariukugirang arusheho kurishyushya cyangwa se n'ibindi nta ntawapfa kumenya reka tubihange amaso gakumba Patrick rero cyangwa se super manager ku bantu wenda batamwibuka neza numwe mu bagabo navuga ko bagiye bagaragara hano mu myidagaduro mu rwanda mu ngeri zitandukanye usibye kuba ari umuhanzi usibye kuba yaravuzwe mu bijyanye no kugurisha abakinnyi hano mu gihugu bamwe mu bagabo bagira urwenya rwinshi ndetse bagiye n'ububajiwukundwa bitandukanye no mu biganiro agenda akora anyujije ku mashini ya yutub agiye atandukanye si ibyo gusa rero si supa manajya gusa waje kuba yiyandikisha muri iri rishanwa atujuje ibisabwa aho ndi kwibanda mu bantu bazwi uyu nguyu nawe rero yitwa kwizera evarisiti ariko n'ubundi wamenyekanye nka kwizera uyu nguyu yaje kuba yamenyekana kubera inkuru zitandukanye zagiye zimuvugwaho zo kuba yarashakanywe yarashakanye n'uyu mumama cyangwa se n'uyu mukunzi we umurusha imyaka myinshi cyane uzwi ku izina rya muka perezida uyu musore rero nawe akaba yaragiye avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye kubera iyi nkuru yo kuba yarashakanye n'umuntu umurusha imyaka myinshi cyane cyangwa se umurusha ubukure ariko kuri navuga ko bamaranye imyaka myinshi cyane kandi banibaniye neza nawe yaje kuba rero yakwiyandikisha muri inorushanwa ry'ubwiza cyangwa se jya mista rwanda ariko nawe yiyandikisha ibisabwa cyangwa se amategeko agenerwaho atayujuje neza dore ko afite uwo babana kandi bizwi n'imbere y'amategeko ya, yaje kuba rero nawe atangaza ko afite ubwoba yuko iyi ngingo yo kuba afite uwo babana cyangwa se yarashatse byemewe n'amategeko ingingo ishobora kuzamugonga igatuma ikamba ariko nanone ibi byose nubwo yabivuze yaje kuba yakwibutsa abakunzi be kuba bamushyigikira ndetse bagakomeza kumugenda inyuma ugira ngo uyu nguyu rero wenda ikindi wamumenyaho kwizera nawe numwe mu bantu bagaragara mu myidagadura no mu rwanda ndetse mu ngeri zitandukanye yaba mu gukina amafirime yaba ndetse no mu biganiro nawe yagiye atambutse ari kumwe n'uyu mukunzi we bavuga ko amurusha imyaka myinshi cyane rero nudusha udushya twinshi ni udukorye twinshi ariko iirushanwa navuga ko ririmbanyije doreko abiyandikisha bamaze kuba benshi cyane basaga abantu magana atatu mu gihe kitari kinini cyane imijyango ifunguriye abantu bashaka kwiyandikisha kwiyandikisha iirushanwa avuga ko abantu benshi bagenda batanga urujijo ese bibaza niki bazagendera kugira ngo bamenye umusore ufite ubwiza doreko nacyo kirimo ese bazagendera ku nzobe bazagenderau burebure bazagendera ku kiba ese ubwo bwenge wenda bwo twizere ko ari ibibazo bazagenda babaza ariko nyine ntirushanwa buri wese ategereje afite amatsiko menshi cyane yo kuzamenya umusore uzahiga abandi mu gihugu ese nicyo azaba abarusha ese azaba ateye ate azaba ameza ate abantu benshi navuga ko muri rusange bafite amatsiko ariko icyo wabasha kumenya ni uku wenda mu byamamare cyangwa se mu bantu bazwi hano mu gihugu cyacu bamaze kwiyandikisha ari aba babiri Iri ni supamanaja ndetse ni kwizera reka twizere kende tuzumva n'ibindi byamamai tuzumva n'abandi bahanzi cyangwa se n'abandi bakennye b'amafilime cyangwa se b'umupira bitabira arino rushanwa mpaka kugeza kuri finari aho tuzitega amaso turi benshi umuntu uzagiye gukana akazahabwa iriya modoka ndetse n'ibindi bihembo bigiye bitandukanye rero irushanwa rya mr rwanda urumva ko ryashyushye udushya twatangiye kugaragaramo ngo ikintu nkundira amarushanwa yubwiza cyane cyane cyanea murushanwa iyo atari kuzamo abantu basa nk'abayazana mu wenda icyo nakwita nk'akavuyo cyangwa se kuyashyuhsya ntabwo aya marushanwa akunda gushyuha ariko iyo tutangiye kubona nk'abantu bajemo batujuje ibisabwa bameze gute nibwo irushanwa rirushaho gushyuha ndetse rikavugwa cyane mu bitangazamakuru ugasanga ni ibintu bimeze neza cyane rero nicyo waba ubashije kuba umenye kuri rino rushanwa riri gutegurwa ibindi byose n'ubundi uko rizagenda rikurikiranwa uko ibyiciro bizagenda bato byose ku kumuyange TV niyemee u kuzagenda nkugeza detail y'ukuntu rigenda rero icyo usabwa kugira ngo hatazagira akagucika nkugezahoeta ukuntu izagenda ienda re io usabwakuiatazagira kagucika kandisbrib ugituruskubana munsi kuwundi itwaumuyange nsataksez ahangaha kan gace kuyu munsi ngo ubwirekomez ugira ibihe byiza ariko nkusezeranye ko ibijyanye nirirushanwa byose uzabasha kugenda kugena ku kumuyange tv agace kugandi agace uai